gatamo inwa utumize nibindi facture ni yange homora ngo no suku gata aha noneho uyu munsi nibisanzwe pe nima mu imana ntabwo bisanzwe wereke uzinga impamvu riba nawe makeup no nibwo bwa mbere mbonye bisize ugiye kubekira gatese ngo niwe abinyi sinzi umuntu wabigusize ariko do nyine nago bisanzwe nange nagerageje umunsi nyine kugira se nk'abandi bakobwa bose hari ibintu nashakaga ko rero sheri ubushize ejo bundi tuganira nkagusaba urukundo ukambwira ko bidashoboka nagiye nyine numva biri burangira nk'uko bisanzwe njye bita binambamo rwose nkumva ubuzima busubiye kuri nk'uko byari bimeze ariko byarananiye neza neza kuryama byarananiye nasinzira nkakurota nkazajya ngutekereza nazajya ntekereza ukuntu uri umuhungu witonda ukuntu uri umwana mwiza ukuntu noneho umuhungu nkatekereza ukuntu ukora umusore ucuruza nkabona nyine turamutse dukoze n'urugo iterambere ryose twagira iterambere mu rugo rwacu ikindi cya kabiri reba nk'umuhungu bagatese reba gatese umwana wo mu bakire kugira ngo akwiruka uko biri kose hari impamvu ni ukuri umuhungu ufite disipline kandi wakubaka urugo rwiza uyu munsi rero numvishe aho kugira ngo ariwe ugira icyo umbaza numvishe ari njye ngomba kugira propose ikagira inkuru ntubifate nabi gusa numvaga nk'uko nakubonye umuhungu w'intwari umusore nyine urukundo rwanjye muri imwe muri department zanyu hari umuntu umwe ufite ikibazo twebwe iwacu muri department y'ubujura nta kibazo gihari kabisa n'ugerageje kuzamura icwanga rebana turakubita tu wari nawe wari muri department y'ubusimbi umeze bite uyu ni amahoro bose bizinesi iri kugenda neza muri department y'indaya meze bite muri department y'indaya dukora iki muri department y'indaya nacyo nta kibazo dufite gusa harimo indaya nyinshi zishaje dukwiye kwipita izindi ndaya nshyashya so wowe ikibazo ufite nitwe tumeta indaya ye nta kindi umusore w'inzozi zanjye numvaga banyemera tukajya mu rukundo kuko nabonye uriwe muntu dushobora gushobokana tukubaka mu rugo rwiza ufite iterambere umusore uri simati mbona nyine wujuje kuba uri umusore nakwifuza urakoze cyane kubw'igitekerezo cyiza ugize cyo kumva ko twakundana kandi urukundo rwacu rugakomera navuga ko mu by'ukuri uri intwari cyane ntabwo ari abakobwa benshi bakora ibi bintu abenshi bashobora kubitekereza ariko ntagire umutima kubivuga inshuro ntabwo natinya kuvuga ko rwose mu minsi iri imbere uzasimbura ndabaga ndabaga se wowe nuwahe kandi azi ko ugiye kumbwira inkuru ndabaga wenda reka tuzayiganireho mu kiganiro cyo gutaha ariko ku bijyanye n'ibyo bamaze kumbwira by'uko twakundana reka mbitekerezeho urampa ibyumweru bibiri noneho nzaguha igisubizo sibyo ye baba we nta gitangaza kiri ubushize wambwiye ko wemera imana z'abazungu ahubwo se ko mbibwira imana ntibyemere uba aramutse byemye twabana ndabona wetse umutima ahubwo se ubukariko uwo muri imana ufite umugambi byo gutekereza urukundo yarampaye rwose rwagiye imana ibyo yifuza kukugirira ni byiza umuntu amanika agati yicaye ajya kukamanura agahaguruka biragaragara ko urupfu rwa mama wawe rwaguteye ibikomere ndetse rugatuma wanga ibintu byose byo ku isi bigatuma ufata icyemezo cyo kwihakana imana ariko humura niwe wamwishe
urupfu rwa mama wanjye ni wowe wamwishe oya ni wowe wamwishe ndagufashe umva nkubwirishe umva nkubwire bitsonwe muri ntabwo ari nje wishe mama wawe ntabwo ari nje wishe mama wawe urabizi neza ko mu gace dutuyemo bose bari babizi kandi byo kandi byanaciye mu itangaza makuru urundo vari byo ngibyo umuntu agisubira muri department ye bidwe mu hagaritse uraza za kumenya what for okay yes what for umugore wari buburengera ruwa vice mayor ngira ngo ni ubyibuka neza king daddy baramufashe baramufunga nubwo yaje kugira umwere nyuma sophie urambabariye n'ukuri mbona ari imana yonyine z'ukuri salomo urambabara n'amaranga mutima sinza aho nari ngiye rwose numvaga nari hano hafi ariko ndacyakomeje kugusaba urukundo nta kibazo na kimwe nabigezeho ngomba agacyayi maze sibyo agacyayi azamuye se njya numva amarangamutima yanjye biragiye ariko urambabara kuko nakundi ukuri imyitwarire yanjye ntabwo ibaye myiza imbere yawe ntabwo nshobora kubwira ikibazo na kimwe gusa ntiwirengagize ko nyine icyifuzo cyanjye cyo ngenda cyagikomeje nta kibazo nzakubwira kandi bidatinze sibyo ariko basi ugaruke muri modu sibyo kandi umuri aya mateka turi kwiga akomeza tubera urufunguzo ruduha imbaraga zo gukomeza kurwanya urwango ingengabitekerezo ya jenoside kandi tugwanye amacakubiri ahava akagera hose twimakaza urukundo ndetse turwanye umuntu uwo ari we wese washaka kutuvamo urwango sibyo tugomba gushyiramo chef de classe uyu muntu akwiye amashyi rwose mwumvira amashyi none se ku gitekerezo cya salomo abandi mwebwe muragitekerezaho iki igitekerezo atanze ni cyiza cyane nanjye ndagishyigikiye ariko ibyo kuvuga ngo yaba chef de classe nanjye nabayobora ahubwo ikibazo twakwibaza ni iki ko tumaze iminsi twiga adahari yabaga yagiye he tuzi ibyo bihuriye he kuba twiga adahari ese hano ni ikigega kwiga buri munsi tuvuze nyine iby'ubungubu ndabona gatese rero twaniganwa ijambo mbabwije ukuri rwose nta bushobozi mfite bwo kumva ibintu salomo avuze ari bibi kuko ni umusore rwose ntawifuza guhora iruhande dukomeje rero mu bindi bintu byarangaga byagaragazaga ubumwe bw'abanyarwanda harimo n'idini abanyarwanda bari bafite idini rimwe gakondo murikumva iryo dini ryari rishingiye ku kwemera imana imwe murikumva neza bemeraga imana imwe kandi noneho mu migenzo yarangaga iryo dini hari harimo guterekera abazimu ya kubandwa kuraguza ya ibyo byose barabikoraga noneho kandi bakagira umwami umwe noneho uwo mwami akaba ari uyobora igihugu kandi noneho buri muntu wese yabaga ari rubanda rw'umwami
ariko hari bitumvikana neza. Ku idini gakondo. None se iryo dini gakondo ritandukanye he n'amadini tubonye. Cyangwa se ubundi kumbona yabaye menshi buriya yose ni ngombwa. Hari umuntu wamusubiza muri iki kibazo abajije. Reka tubyoroshye gatoya. Ari muri kiriya gihe abanyarwanda bari bafite idini rimwe. Gakondo. Ari no muri iki gihe abanyarwanda bafite amadini menshi bazanye n'abazungu. Muri iki gihe nibwo abanyarwanda bazi Imana cyangwa muri icyo gihe cya kera nibwo abanyarwanda bari bazi Imana. None wongere uko muri kiriya gihe bari bafite idini gakondo nta genocide yabaye. Ariko nyuma Imana y'abazungu imaze kuza nubwo genocide yahise. Muri abanyeshuri beza cyane. None reka mbasabe ikintu. Mukora amatsinda ya babiri babiri noneho mwiga kuri iyo ngingo sibyo gire vuba ariko bavuze babiri babiri Sophie wasanze makombe genda nge nagutanze ariko ubaza urabona utazaduteza ibibazo ubuse urabona tura present ikigo reka sha uva nuko rwose mba ntakurikiye neza ariko ibibazo bazaga bifite ishingiro umuntu wese tungana yabyibaza pe ese shuri warambwira buriya Imana ubu nibwo tuyizi cyangwa Imana abantu bari bayizi kera nyine muri cya gihe basengaga bakoresheje idini gakondo Wenda reka tugaruke ku kiganiro twagiranye ubushize cyagiye tuva muri siporo ubundi ibijyanye n'imyemerere cyangwa se uko abantu bahitamo ibyo bemera nta murongo uhamye umuntu ashobora gushyiraho abantu bose bagendereho ahubwo byose burya biterwa n'amahitamo y'umuntu Wenda bizi njye kubaza amahitamo yawe Metemo yawe ndayazira umukristo. Ako genda makumbuzi kurya umwana. Wakubona n'ingoma yajya ngo nibyo byonyine uzi. Ubu ni wanyu baba mu mandazi. Ntibazi ko umuhungu wabo namaze kumwigisha ibintu by'abantu bakuru. Ako we, nk'uko uri mu biki. Uzi ko buri gurupe mu kanya araza kuvuga ibyo yaganiriye. Ahubwo umuntu uri kumbwira urabyumva gute? Uva. Ndiye cyonze ko kera bavugaga irya ngombe ubu ngubu bavuga Yesu bakavuga na Muhammad ibindi rwose wamusagariye pe ntabyo nzi none se kera nibwo bari bazi Imana cyangwa ubu ngubu nibwo bayizi igishe yisi yacumana Duhu mutima ubumwe igishi yisi yacumana ufatanya no gutabarana igishi yisi yacumana urukundo ruganze hakenewe ubumwe